Ndabasuhuje kandi mbifurije ibihe byiza nshuti bakunzi ba Murandasi TV aho muri hose nizere ko mukomeje kugira ibihe byiza abari mu majyepfo majyaruguru ibasirazuba ibirengerazuba ndetse no mu mujyi wa Kigali rwagati tubifurije kumeza kugira amahoro y'Imana kandi twizera ko mukomeje kugira ibihe byiza ibizamini byaratangiye bakwifuza gukora provisoire ndetse n'ibizamini bya categorie definitive birimo birakorwa ariko mu mujyi wa Kigali mu minsi mikeya barabageze no mu ntara mukanya gato nkomoje kubizamini byagiye bikorwa hanyuma nayo ngingo uyu munsi ngiye kuza nkuganiriraho tugiye kurebera hamwe ese gukora ikizamini cya permis definitif ubwo ni kategori A ya moto na kategori B ese na mahirwe nko abantu bavuga ese gutsinda ikizamini bisaba iki ese gutsindwa byo biterwa n'iki niyo mpamvu na gutegura ikiganiro kuri uyu munsi ku bintu 10 bitera abanyeshuri gutsindwa cyangwa se ibintu 10 abanyeshuri bakora bikaba byabatera gutsinda n'ukurikirana neza uraza kumenya ibintu 10 byatuma utsindwa ikizamini cya permis definitif bityo kandi uraza no kumenya 10 byatuma utsinda kuko byatuma utsindwa ubikosoye nibyo byatuma unatsinda abenshi bajya gukora ibizamini bya permis abenshi bagenda bazi ko kubona ngo permis ngo ari amahirwe abandi bakumva ko ngo ari bidashoboka ariko kubona permis wize neza ugakurikiza ibyo kubwira kubona permis rwose birashoboka abenshi bariga kandi bagakora bagatsinda bitabaye ngo bakore inshuro nyinshi nagutegura rero kuri uyu munsi ibintu 10 byatuma umunyeshuri atsindwa ikizamini cya permis definitif nibyo nagutegura kuri uyu munsi nitwa Clement iraguha nkwa ikaze nanone ku mwanya wa 10 tugiye kurebera hamwe duhereye ku mwanya wa 10 tujya ku mwanya wa mbere ikintu byatuma umunyeshuri atsindwa ku mwanya wa 10 turasanga iki turasanga impungenge cyangwa se stress abanyeshuri bagiye gukora ikizamini ushobora kubona umunyeshuri agiye gukora ikizamini akinjira mu modoka cyangwa se akajya kuri moto agiye gukora ikizamini yabwo asanga nka telefone yitabye imubwiye ibintu bibi imwira mwishyuza endira mubwira ikibazo kibaye mu rugo aho ni kubagabo cyangwa se abantu bafite ingo hanyuma akajya mu modoka ariko afite stress cyangwa se impungenge yatewe n'icyo kibazo hanyuma akinjira mu kinyabiziga nibwo usanga akoze ikosa rikomeye cyane ugasanga wenda arimo ari modoka ahagurutse nta feri yamakuyemo ahagurutse atambaye umukandara bitewe na stress cyangwa se impungenge yinjiranye mu kizamini ku mwanya wa 9 turasanga icyizere gikabije nabyo byatuma umunyeshuri atsindwa bitewe nuko hari igihe umunyeshuri yiga kumva ari yaminiya cyane ku buryo burenze kumva ko nta kibazo agomba gutsinda ikizamini byanze binoga kumva stress akumva nta stress afite akumva afite ikizere kiri hejuru cyane ugasanga agiye imodoka n'ikizere cyinshi ugasanga arahagurutse guhaguruka n'ikizere cyinshi ugasanga ni kwa kundi yibagiye umukandara yibagiye kuri amaferi yamu navuga ngo kizere ni ngombwa ariko gikabije cyane nanone bishobora gutuma umunyeshuri atsindwa yuri mu kizamini kizamini ni ukwitonda ugatwaza makeya gukora ibintu kwa byize utagize ngo ugire kura cyangwa se murare iri hejuru cyane kuko nabyo biri mu bintu byatuma umunyeshuri atsindwa ikizamini cya permis definitif ku mwanya wa 8 turasanga imyitwarire uko witwaye ku kizamini unyirizina kuri uwo munsi ukizamini bishobora gutuma utsinda ikizamini cyangwa se ukagitsindwa ahangaha hari uko umukoresha cyangwa se umukozi ufite ububasha cyangwa se umupolisi uko abonye imyitwarire yawe ni nako avuga ati uyu muntu abonye permis yazaba umuyobozi mwiza mu muhanda aha icyo mvuga ni iki ari umunyeshuri ujya gukora ugasanga uko yambaye imvugo ye ukuntu yabifashe urugendo hano hari ikizamini twagiyemo mbere ya covid ho gatoya umunyeshuri akaza gukora ikizamini ugasanga waje ntawe ufite imisatsi ntiyasukuje umunyeshuri yaje yambaye imyenda ntimeshe ugasanga aje mbese ugasanga si umuntu wundi nabona permis ese azitwara ate imyitwarire ye izabimeze ite nabyo ni cyo imwe cyatuma utsindwa cyangwa ugasanga umunyeshuri akinjira mu modoka atangiye kuvuga amagambo aterekeranye ugasanga umunyeshuri ageze mu modoka arimo avuga amagambo aterekeranye mbese uko witwaye ku kizamini ni nako bishobora kugenda ko uri butsinde ikizamini cyangwa se uri bugitsindwe utanatwara n'imodoka utanatangira ikizamini nabyo imyitwarire ni ingenzi cyane ku kibuga kumenya ko witwara kumenya ko uje mu kizamini kumenya ko ugukoresha agiye guhurushya rwa burundu ruzahoraho atari uruhushya rw'agateganyo nabwira ngo imyitwarire nayo ni ingenzi ku kizamini cya 7 cyatuma umunyeshuri atsindwa ni ubushishozi bukeya umunyeshuri ujya mu kizamini ntashishoze
ahubwo agasanga kuza ikizamini nta bishishoza akizemo, ugasanga ageze hafi y'abanyamaguru, ugasanga atangiye kugenda uko abonye, ugasanga imbere ye hari igare, kuko ari igare akabona ko nta kintu kinini rivuze ngo ntabwo ari imodoka cyangwa se moto, ugasanga yaryegera. Mbese mu kizamini hasaba ubushishozi bwinshi kandi ubushishozi buhagije. Turi ku mwanya wa gatandatu niho tugeze, turebera hamwe ibintu byatuma umunyeshuri yatsindwa cyangwa se bituma umunyeshuri yatsindwa ikizamini cya permis definitive cyangwa se uruhushya rwa burundu. Ikiya gatandatu ni kutamenya amategeko y'umuhanda neza cyangwa se kutayitaho. Iyo wize amategeko y'umuhanda nabi cyangwa se ntuyiteho mu kizamini nawe bikugiraho ingaruka, kuko ari nk'ahantu ugera muri zebra crossing abanyamaguru bawe ukaba bambukira, kuko utabyize neza ugasanga urageze, ugasanga ugiye kuba wakwambukiranya, ushobora kuba warayize ntuyiteho cyangwa se ukaba utanayazi. Ibi nabyo byaba kimwe mu byatuma utsindwa ikizamini cya permis definitive. Ku mwanya wa gatanu ku bintu byatuma umunyeshuri atsindwa ni ubwoba. Hari igihe umunyeshuri rwose aba yitegura ikizamini byose biri ku murongo nta kibazo afite, ariko kubera ubwoba akabona umupolisi akagira ubwoba agatangira gutitira, usanga ahitamo vitensi ntagiyemo, ugasanga afite ubwoba aratitira, gutwara imodoka biramunaniye abize icyokere. Ibyo nabyo rwose bituma abanyeshuri batsindwa. Umuti w'ibiri ni ukwitonda, ukumva ko ugiye gukora ikizamini nk'uko wigaga kumwe n'umwarimu na kuri kuri ikizamini kumwe n'umupolisi, ni ryo banga. Kandi ukamenya ko nta bintu bya parapara ujyemo utware cyangwa se nimba ari kuri moto utware witonze, nta ubigeze mbese kwikuramo ubwoba, umve ko ari ibintu bisanzwe. Turigeze ku mwanya wa kane, turimo turarebera hamwe ibintu bishobora gutuma umunyeshuri atsindwa cyangwa se bitera abanyeshuri gutsindwa. Nko kutujya tubibona ku bizamini bigiye bitandukanye, ni ibintu icumi twaguteguriye bishobora gutera abanyeshuri gutsindwa ikizamini cya permis definitive cyangwa se uruhushya rwa burundu. Ku mwanya wa kane turasanga ikinyabiziga. Ikinyabiziga nacyo ukoreraho gishobora gutuma utsindwa cyangwa se utsinda. Urugero, ikinyabiziga gishaje ugiye gushyiramo vitensi ntijyemo, ukajya guhagarara ufite feri ntifate cyangwa se ambriyaje ntifate, bitewe n'ubwoko bw'ikinyabiziga. Abanyeshuri nabo bagira inama niba ugiye kwiga, igira ku kinyabiziga cyiza kimeze neza gikoresheje, cyane cyane ku kizamini. Nujya gukora ikizamini ni byiza ko uhitamo ikinyabiziga cyiza. Wabimenya ute buriya imodoka cyangwa se ipikipiki ni ngombwa kubanza, nimba ari umunyeshuri warize ibyo ugiye gukora abizi, ifate ubanze uwumve ambriyaje imeze gute, feri imeze ite, ikinyabiziga kimeze neza, hanyuma ubone kugihitamo. Dore ko ibinyabiziga mu mikorere y'ikizamini muba mwabyishyuye, ni ngombwa nimba wakishyuye rero ishyura ikinyabiziga kizima. Uyivuga ngo nigiye kuri iki ngiki cyo nkoreraho, ushobora no kuvuga ati ikintu kigiye ariko kirashaje kiba kunsindisha, reka njye ahangaha nanone, ukahitamo ikinyabiziga cyiza kizatuma gutsinda, kitazagutsindisha. Hari ikinyabiziga utwara wagira imbere ugasanga kirizimije kandi nta kosa wowe ukoze, birashoboka cyane, ubwo rero ukaba uratsinzwe. Ni byiza ko ikinyabiziga ukoreraho umba kuba urishuwa neza ko ari ikizima. Ku mwanya wa gatatu ni ubushobozi bw'umwarimu. Umwarimu nawe ashobora kwigisha ibintu atabizi neza, bivuze ngo ntabwo yakwigisha ibintu atabizi neza maze ngo wowe ubimenye, ugasanga yakwigishije ibintu atazi neza, wajya gukora ikizamini ukora ibyo yakubwiye ugatsindwa. Ni biba byiza no guhitamo umwarimu w'umuhanga, umwarimu ufite experience, umwarimu wimazemo igihe kugira ngo utazatsindwa ikizamini cya permis definitive. Ku mwanya wa kabiri ku bintu bishobora gutuma abanyeshuri cyangwa se bitera abanyeshuri gutsindwa ikizamini cya permis definitive, turasanga igihe cyangwa se umwanya. Uramutse udafite igihe cyangwa se umwanya wo kwihugura, kwiga ndetse no kwihugura ku buryo buhagije, rwose ikizamini kugira ngo uzagitsinde bizaba ari nk'amahirwe, kuko niba utabonye umwanya uhagije ngo ucare hasi wige ikinyabiziga, ukimenye, ukimenyere, ubisubiremo, ukabona umwanya mukeya. Akenshi abantu bakunda kuza bafite ikizamini, ugasanga kode bafite irageze batarihuguye, ugasanga yize iminsi ibiri, yize iminsi itatu, yize iminsi itanu, yize icyumweru kimwe. Rwose nakubwira ngo ikinyabiziga ni ikintu ugomba kwicara hasi ukiga, ukamenya, umara kukimenya ukanakimenyera, bityo ukaba wakora ikizamini nibura igihe gishoboka gito cyane, ni iminsi 30 wakwiga. Ariko wumva ugikeneye kwiga wongera ukiga amezi abiri cyangwa se ukongera ibyumweru bibiri kugira ngo umetirize neza ibyo uzakora mu kizamini. Ku mwanya wa mbere naho tugiye gusoreza ku bintu icumi bituma abanyeshuri batsindwa ikizamini, ni amafaranga cyangwa se ubushobozi. Niba udafite amafaranga, kuko kwiga ikinyabiziga
wiga wishyura kwiga wishyura amafaranga ushaka kwiga ku kwezi cyangwa se ukajya wiga buri munsi cyangwa kujya kwiga ku kwezi ari byo byiza mu gihe nta mafaranga ufite ntago uziga uko bikwiye uziga bikeya bivanye n'amafaranga ufite bityo ugiye gukora ikizamini utarize neza bitewe n'uko abuze ubushobozi bibe byatuma utsindwa ni impamvu urya udafite cyane cyane igihe ubifite n'amafaranga burya burimo urakorera ubusa akenshi ugenda ugatsindwa ngibyo rero ibintu 10 bishobora gutuma umunyeshuri atsindwa ikizamini cya permis definitif ni nabyo kandi ushobora guhindura ugahita umenya ibyo wakora ugatsinda ikizamini cya permis definitif tubabwira duti amasomo twari yatangiye wifuza kwiga neza amategeko y'umuhanda ukayamenya neza cyangwa se wifuza kwiga imodoka ukayimenya neza wifuza kwiga ipikipiki ukayimenya neza ku binyabiziga byiza rwose nakubwira ngo nimero yacu irahari uraza kujya dukorera hano iremera nimero yacu ni 07788 4 8 3 7 2 ukaduhamagara tukagufasha rwose ukabona permis definitif cyangwa se na provisoire muri rusange byose twarabyemeje kandi tubikora neza mu bunyangamugayo ubukabije nizere ko mukomeje kugira ibihe byiza songere duhure ubutaha imana nibishaka nge nari mwarimu Clement iraguha bye naho ubutaha.